Iyi radiyo mwumva ni radiyo inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Bakunzi ba radiyo inkingi turabasuhuje, muri kumwe na Musabyimana Gaspard hano muri studio za radiyo inkingi i Buruseli mu Bubiligi. Turi kuwa mbere ku itariki 4 z'ukwezi kwa 12 muri 2017. Nkuko bisanzwe rero tugiye kubategurira amakuru tuyasesengura, amakuru yaranze icyumweru cyo kuva ku itariki 27 z'ukwezi kwa 11 kugeza ejo ku itariki 3 z'ukwezi kwa 12. Ndi kumwe na Nibizi Michel, ndamubona ku murongo. Nibizi Michel, watangira ukatubwira ibyo wadusomeye mu byerekeye politiki. Urakoze Gaspard, ndagira nkuramutse kandi ndamutse ndabateze amatwi radiyo inkingi. Ku bijyanye na politiki rero ndabanyurira muri make ibijyanye n'ububanyi n'amahanga, ibijyanye n'ikinyoma cyifashishwa mu itekinika, mu iyozabwonko, mu ihendabana n'ibindi. Hanyuma mbabwire n'ibijyanye n'ubucakara n'impunzi Kagame akomeje gushakamo indonke, ndetse mbabwire n'andi makuru anyuranye ya politike mu magambo avunaguye. Ku bijyanye rero n'ububanyi n'amahanga, ikivugwa ni umubano w'u Rwanda n'Ubufaransa, ku buryo ambasaderi Jacques Kabare wari warahamagajwe n'u Rwanda ubu yasubiye igitaraganya mu Bufaransa, ngo afite ubutumwa buremereye bwa Louise Mushikiwabo bwerekanye n'ibijyanye n'ubucamanza kuri ankete ikorwa ku ndege yahanuwe yari itwaye Habyarimana n'abari bamuherekeje. Ibi nibyo dusoma mu kinyamakuru Jeune Afrique ndetse no mu kinyamakuru Igihe mu nkuru ya Philibert Girimena. Ibinyamakuru The Nairobian na Chime Free Post biti Uganda iri mu mugambi wo guhiruka ubutegetsi mu Rwanda. Ibi rero bikaba byaravuzwe kuva kera, ariko bikavugwa n'ibinyamakuru bibogamiye ku Rwanda, bivuga ko ngo abashaka guhungabanya umutekano w'u Rwanda ngo nabahungiye muri Uganda, ngo Uganda rero ikabikorana nabo mu gushaka guhungabanya umutekano no guhiruka ubutegetsi mu Rwanda. Rushyashya iti haribazwa byinshi nyuma y'ipfuba ry'umugambi w'abarwanya leta y'u Rwanda ngo bari muri Uganda. Igihe nacyo kiti RNC iyobowe na Kayumba Nyamwasa niyo iri inyuma y'uwo mugambi. Ku bijyanye rero n'umubano w'u Rwanda na Kenya, nabwo ibinyamakuru byawugarutseho bivuga ko ngo Kagame yashimiye Uhuru Kenyatta ngo ko amatora yagenze neza akaba yegukanye intsinzi. Kagame kandi yaherekejwe n'itorero ry'igihugu ryitwa Urukerereza, ku buryo aho barimo kwizihiza irahira rya Uhuru Kenyatta wagira ngo ni Kagame warahiraga, kuko abanyarwanda bari baraho hamwe n'urwo rukerereza batangiye baririmba ngo nta ntambara yantera ubwoba, dore ko intambara yabaye nk'intero mu Rwanda. Ibi nibyo dusoma mu kinyamakuru Umunyamuryango yanditswe na Ernest Nsanzimana. Mathias Hitimana wo mu Gihe ati akanyamuneza ku Rwanda kubona urukerereza ruseruka mu irahira rya Perezida Kenyatta. Mu bijyanye rero ni umubano w'u Rwanda na Israel, biravugwaho byinshi cyane ko u Rwanda na Israel bishinjwa icuruzwa n'iyicwa ry'impunzi amagana zivuye muri Sudani, Eritrea, Ethiopia n'ahandi. Ndetse ntabazi kavuga ko u Rwanda nyine rufata 5,000 kuri buri mpunzi. Ubucuruzi rero bw'abimukira bwa Kagame na Netanyahu ngo buragayitse kandi bubangamiye uburenganzira bwa muntu, nk'uko Emmanuel Nsenga abyandika mu kinyamakuru Rosep Info. Mu karere kandi biravuga ko nta gihugu na kimwe kibana neza n'u Rwanda, ari Tanzania, ari Burundi, ari Kongo,
ari na Uganda ngo byose ntago bimeranye neza n'u Rwanda. Dr Rudasingwa umwe mu bayoboye ishyaka ritavuga rumwe na leta aremeza ko ngo Paul Kagame ngo ntabajyanama afite, ngo abifite nabo ngo ndiyo bwana. Ibi ngibi nibyo dusoma mu kinyamakuru Rugari. Ku bijyanye n'ubucakara n'impunzi, dore ko byavuzwe cyane muri iyi minsi mu binyamakuru ari byo mu Rwanda n'ibyo hirya no hino ku isi, Rugari iragira iti abo Kagame yashakaga kugura ntibashaka kugurwa n'u Rwanda. Abagurwaga ngo bagaragaje ko batifuzwa gucuruzwa mu Rwanda, ariko ibi ngo ntibibuza Kagame gukomeza kwerekana ko afite inyota yo kubazana mu Rwanda. Ibi ngo yaba yarabivugiye mu nama y'abayobozi b'ibihugu yabereye muri Abidjan muri Cote d'Ivoire. Umubavu uti impaka kubimukira Israel ishaka kohereza mu Rwanda zirakomeje. Imiryango 7 iharanira uburenganzira bwa muntu muri Israel ngo yasabye u Rwanda kutemera kwakira abimukira babarirwa mu bihumbi 40 guverinoma ya Israel ishaka kurugurisha. Ndetse na BBC yagarutse kuri iyi nkuru. Naho igihe mu nkuru ya Maro umucunguzi turasoma ko Kagame ngo akomeje gushakisha abamuha amafaranga yo kuzana mu Rwanda abimukira ngo bazava muri Libya, ngo mu minsi igihe yari muri Cote d'Ivoire ngo ibi yabiganiriyeho n'abayobozi b'umuryango bumwe bw'ibihugu by'i Burayi. Rosep Info mu kiganiro Jean Claude Murindahabi yagiranye na Professor Charles Kambanda ndetse na Jean Claude Nkubito, barasanga ko abategetsi b'u Rwanda ngo bari kwigerezaho bizeza abimukira ngo iby'u Rwanda rudashoboye kuzabakorera, dore ko n'abanyarwanda ubwabo bamerewe nabi nkanswe kuzita kubimukira. Ingingo ya 3 ni ijyanye n'ikinyuma cyifashishwa mu itekinika no mu iyozabwongo. Izuba rirashe mu nkuru ya Regis Murengezi iratumenyesha amagambo ya Gatabazi guverineri w'intara y'Amajyaruguru, aho agira ati nta muntu ukomeye kurusha FPR Inkotanyi ngo iyo wikomeje irakugonda. Nimwumve nama makuru nkaya avuzwe n'umutegetsi. Nuvuga ko irakugwana n'uvuga ko ikumerera nabi, kandi koko niyo politiki ya FPR ikora mu Rwanda. Imvaho yo iti abagore bari mu nzego z'ubuyobozi bw'igihugu ngo barishimira ko FPR yabahaye ijambo, ngo nabo bakagaragaza ko bashoboye. Ngo byaba ari ubugambanyi kutayoboka urugamba rw'iterambere rwa FPR Inkotanyi. Ibi ni byo dusoma mu kinyamakuru Imvaho nyine mu nkuru ya Wilson twagira. Imvaho kandi irakomeza igira iti komora ibikomere mu Banyarwanda ngo bigeze kuri 95% nk'uko bitangazwa na Fidel Ndayisaba, umunyamabanga nshingwabikorwa wa komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge. Ariko ibi ngibi tukaba tuzi ko ari ikinyoma cyambaye buse, kuko ubwiyunge bw'Abanyarwanda ntibuzabaho nk'uko turaza kubibona mu kanya, ariko kandi bikaba binagaragazwa nyine n'ironda koko rikomeje kwimikwa mu Rwanda. Kabarebereho mu kinyamakuru Igihe ati mu rugamba rwo kwibohora ubutwari bw'urubyiruko ngo rwari ku isonga yarwo, ngo rwari rufite ibitekerezo bihamye ngo biganisha kugira igihugu kidaheza, ngo bwafashije FPR Inkotanyi ngo gutsinda urwo rugamba. Ibi ngibi Kabarebe nyine yarigiza nkana avuga ko ari u Rwanda ari igihugu kidaheza, kandi azi neza ko umubano wo hagati y'Abahutu n'Abatutsi ndetse no hagati y'Abatutsi ubwabo ari mubi, bitagaragara ko Abanyarwanda bari mu kuganisha mu kwiyunga. Bamporiki mu kinyamakuru Igihe mu nkuru yanditswe na Evariste Senyimana, wo ngo yahishuriye urubyiruko ko amateka ya FPR ari isomo kwivana mu bushomeri, ngo kwishyira hamwe
ngo no kugera ikirenge mu cy'ingabo za FPR inkotanyi muzayobeye igihugu nta mikoro ahambaye zifite. Ahangaha biragaragara nyine ko iyi mvugo ariyo guhakwa, kuko bizwi ko FPR yari ifashijwe n'ibihugu by'ibihangange nka Leta Zunze Ubumwe za Amerika, ibinyujije kuri Uganda, ko FPR ifite intwaro nyinshi cyane zari zigamije gusenya igihugu, kandi ko zaragishenye kugeza igihe zigifatiye ari umuyonga. David Eugene Mareshali mu kinyamakuru Igihe atuma umutekano nuko abaturage abaturage bafatwa ngo cyane bishingiye ku cyizere abaturage bafitiye ingabo z'igihugu n'abapolisi n'inkeragutabara. Ngo politike yo kubaha abanyamahanga no kugira isuku, ngo umuco wo kwakira neza abanyamahanga ngo ni bimwe mu bintu bituma u Rwanda rugaragara nk'igihugu gifite politike yihariye mu mahanga. Nimwumve namwe ibintu igihugu kivuga ko kishingiraho kugira ngo kigire politike kigire isura nziza mu mahanga, igihe nyamara za raporo zo hirya no hino nk'uko tuza kubibona zirurega gukora iyicwarubozo, kurenganya abaturage, gukoresha igitugu n'iterabwoba. Ferdinand Maniraguha mu kinyamakuru Igihe aratugezaho amagambo ya perezida wa komisiyo ya Sena ishinzwe politike n'imiyoborere myiza Sindikubwabo Jean de Dieu, wavuze ko ngo gutekinika ngo byagaragajwe nka kimwe mu bibazo bihangayikishije igihugu. Ibi ntabwo ari we wabivuze, ko na Kagame mu manama ahora akoresha yerekana ko itekinika ryahawe intebe, ariko nyamara abarikora ntabahane, ahubwo akaba ariho akomeza bakaguma ku butegetsi, bakaguma ku ntebe. Rugari iti FPR yacengeje mu banyarwanda ko Kagame ntawe ahuriye n'ibibazo biri mu Rwanda, ngo Kagame siwe mubi, ngo ababi n'abayobozi bamwegereye ngo bamuvangira. Ibi ngibi nabyo twabyumvishe mu magambo y'abategetsi cyane cyane abahutu bahakwa nka Habumuremyi, nka Bose ni bamwe, ndetse na Rucagu, ngo bemezaga ko Kagame we ari umwere, ko akora neza, ko abakosa ari abo bamwungirije nk'uko bivugwa na Ferdinand Maniraguha. Rugari iti FPR yacengeje mu banyarwanda ko Kagame azi ubwenge kurusha abandi banyarwanda. Kagame ngo yemeje ko yahaye imidari inshuti z'u Rwanda, kandi nyamara bigaragara ko yayihaye inshuti ze bwite. Matata we ati twatangije umunsi wo kurwanya ikinyoma mu Rwanda ku itariki ya 21 z'ukwezi kwa 11 2017. Ibi nibyo bikubiye mu kinyamakuru mu kiganiro Tarisisi Semana yagiranye na Matata. Rugayi rero iratumenyesha inkuru y'umugandi witwa Tamari Mirundi, akaba ari n'umujyanama wa Museveni, wavuze ko ngo Kagame n'agatsiko ke ngo babeshejweho no kuririmba no kugurisha jenoside. Paul Muvunyi akaba ari umwe mu nkoramutima za Kagame, we ati kubera jenoside ubwiyunge hagati y'abahutu n'abatutsi ni komedi, nyamara mu kanya Ndayisaba we ati ubumwe n'ubwiyunge bugeze kuri 95%, naho iyi ntore Muvunyi iti kuvuga ubwiyunge hagati y'abahutu n'abatutsi ni nko gusetsa. Mutangana akaba ari procureur general, no kuvuga umushinjacyaha mukuru w'u Rwanda, ngo yasabye ko habaho umwihariko mu ifatwa ry'abakekwaho jenoside ngo bakihishahisha. Naho radiyo y'Inyenyeri iti Kabarebe yabeshye ko jenoside ngo yatangiye muri 1991, ariko sikabara we wenyine, kuko na Kagame hari igihe avuga ko ngo jenoside yatangiye ngo guhera 1959. Andi makuru iranyuranye yaranze ibinyamakuru mu rwego rwa politike, ndayavuga mu ncamake. Bamporiki we yagize ati byaba ari ukugambanira byaba ari ubugambanyi
kutayoboka urugamba rw'iterambere rwa FPR. Thomas Sankara muri Rugari ati Kagame yatumariye abacu akaba akwiye kwitwa interahamwe. Rushyashya itubushake bwa politike ya FPR inkotanyi ku isonga mu gutuma umugore ahumeka ikoranabuhanga. Bizimungu Jean Damascene mu Museke mu nkuru ya Hatangimana Eric ati amateka y'igihugu atavugwa kimwe atiza umurindi ingengabitekerezo. Ahangaha rero yagombye kubaza abayoboke ba FPR bahinduye amateka y'u Rwanda bakaba bayandika ukundi, kandi koko nibyo ibingibi biranga ingengabitekerezo FPR ishinja abandi, kandi FPR yo irangwa n'ingengabitekerezo. Murekeza Anastase mu Izuba Rirashe mu nkuru ya Jean Claude Ndayishimiye yavuze ko ngo abayobozi mu gukemura ibibazo by'abaturage ngo babica hejuru. Bwiza iratangaza ko ngo intara y'Amajyaruguru ngo iri ku isonga mu miyoborere myiza no gutanga serivisi, nyamara ibingibi bikaba bitandukana n'imihigo igihe batanga imihigo uturere twinshi two mu Majyaruguru twabaye twa nyuma. Rugari iratugezaho inkuru ya nyine ya Tamari Mirundi nk'uko nahoze mbivuga mu kanya, wibaza ati Businge arafunga Bwisige arafungwa agafungurwa, ariko mu Rwanda ho nta munyapolitike utavuga rumwe na Kagame ubaho. Arafungwa cyangwa se acicwa cyangwa se agahunga. Rutabana mu kinyamakuru Rugari ati mu Rwanda imirambe yahindutse imitako. Ati Kagame arica akiyongeza, rubanda rurashonje, uvuze wese ajugunywa mu nzu y'imbohe. Rugari iti intwari Ingabire Victoire Umuhoza yarafunzwe, ariko ntibizatubuza kumuririmba, dore ko ngo nabikindi amaze kumuhimbira indirimbo. Ngibyo rero ibyo nari nabasomeye mu bijyanye mu binyamakuru byo hirya no hino mu bijyanye na politike mu Rwanda. Michel wajya no ku gika cyerekeranye ubukungu. Urakoze Gaspard. Mu bukungu ndababwira ingingo zigeze kuri 5. Iya mbere akaba ari gusesagura no kunyereza. Ikinyamakuru Umuryango mu nkuru ya Nsanzimana Ernest kiragira kiti Kagame yaherekejwe n'urukerereza rwasusurukije abitabiriye umuhango wo kurahira wa Kenyatta, ngo harimo na Kagame. Nimwumve rero kubona umuntu agiye mu butumwa agahagurutsa indege yuzuye iryo torero ngo bagiye mu kwishimisha mu Kenya, akandi agasiga abaturage bashonje bicwa n'umukeno no kutivuza. Izuba Rirashe mu nkuru ya Claver Nyirindekwe ati ubuyobozi bw'umurenge bwa Remera akarere ka Gatsibo ngo burashinjwa kuri gisa toni zisaga 20 z'ifumbire mvaruganda ngo zari zigenewe abaturage kugira ngo bayishyire mu biti by'ikawa. Ibi byo kunyereza kandi byo kunyereza ifumbire biravugwa mu karere ka Nyamasheke mu kagari ka Susa, aho Tasiane Sinumva yabo umushingabikorwa w'akagari na Mukeshimana Daniel wari ushinzwe iterambere mwako kagari bavuga ko nabo banyereje ifumbire yari igenewe abahinzi. Inkuru ya kabiri nijanye n'imyenda ya leta. U Rwanda rukomeje nyine gufata imyenda hirya no hino, kandi iyo myenda ifatwa ntabwo igira ingaruka nziza ku baturage ko amafaranga menshi anyerezwa. Rushyashya iratumenyesha ko banki Nyafurika itsura amajyambere ngo ahaye u Rwanda inguzanyo ya miliyoni 84 n'igice z'amadolari wagenewe guteza imbere urubyiruko n'abagore. Ngo buri mwaka ngo kuzageza mu 2020 ngo u Rwanda ruzajya ruhanga imirimo 200,000 buri mwaka, ngo uzajya ushyiraho inganda ziciriritse 100 buri mwaka, ngo zizajya zishyiraho na koperative 500 buri mwaka, ngo kuzageza mu 2020.
imvaho mu nkuru ya Niyonsenga Shadraki iti u Rwanda rwafashe inguzanyo ya miliyari 215 ngo azafasha kubona amazi meza ku baturage, ariko nyamara ibingibi tuzi ko ayo mazi meza ntaho arangwa, kuko n'imiyoboro yakozwe nta mazi arimo, ngo amazi ahirukamo iyo Kagame aje kutaha iyo miyoboro, nyuma bikaba birarangiye, ku buryo ikibazo cy'amazi giteye inkeke mu Rwanda. Ubwo izi miliyari aho kugira ngo zashorwe mu gukemura ikibazo cy'amazi nazo zizanyerezwa. Inkuru ya gatatu nijyanye no kunyunyuza imitsi y'abaturage. Uretse imisoro nyine ihambaye kandi ya buri gihe, abaturage barasahurwa. Nka Sitiyo Ndori mu kinyamakuru Igihe aravuga ko ngo abaturage ngo bagomba gukoresha ikoranabuhanga mu guhererekanya amafaranga, kuko leta izahabona akayabo kaza miliyari. Ubu rero ngo abaturage bari ku nkeke, abafite bose amatelefone n'iki barasabwa ngo guhererekanya amafaranga binyujije ku ikoranabuhanga. Igihe mu kinyamakuru Igihe mu nkuru ya Tuyisenge Jean Pierre, igihe kiravuga ko ngo amakoperative abaturage bahatirwa kujyamo ngo abahombya, kuko abayobozi bazo bashyirwaho na FPR banyereza umutungo wayo, abaturage bakabura kivurira. Ikinyamakuru Igihe kandi kiratangaza ko imisoro ku bukode bw'ubutaka n'inzu ngo isanzwe iri hejuru ngo igiye kongerwa. Ibi ngibi bikazamerera nabi, nyine bikazagira ingaruka mbi ku baturage bagomba gukodesha inzu, kuruhira inzu babamo, ndetse bakariha n'amafaranga n'imisoro ku butaka bwabo bwa gakondo. Inkuru ya gatatu nijyanye n'imisoro. Tombora Felisi mu kinyamakuru Igihe ati abanyeshuri bugarijwe n'ubushomeri ngo barashishikarizwa kugira ngo icyo bakorera igihugu, ngo aho kuba kwibaza icyo ngo igihugu cyabamarira. Ubundi tuzi ko igihugu aricyo gitanga akazi, aricyo cyita ku rubyiruko. None urubyiruko rumerewe nabi n'ubushomeri, ngo igihugu kirasaba ko ngo urubyiruko rwareba ngo icyo rwakorera igihugu. Ibi rero n'agahomamunwa kandi ni ibintu bicuramye. Cyprien Niyomwungeri mu kinyamakuru Igihe ati urubyiruko rw'ikinya rwahawe isomo ryo kwizigamira ngo kugira ngo rwihangire imirimo, ngo rutahana imihigo. Ibi buri gihe nibyo urubyiruko barubwira ngo nirwihangire imirimo, ariko nta gishoro bafite. Ikindi kandi nta n'isoko, kuko niyo babashyize hamwe ngo babaze ibyo babaza ntawe ubigura, ku buryo usanga nanone ahubwo basubiye inyuma kurushaho, kuko amafaranga bashoye nayo ahombera mwuko kubura isoko. Ferdinand Maniragaba wo mu kinyamakuru Igihe ati mu itangwa ry'akazi gapiganirwa nta buringanire bubaho. Ahangaha turabizi ko mu ibizamini bya nyirarureshwa ko akazi gahabwa abazwi cyangwa se batanze ruswa, kandi mu gutanga akazi hakaba harangwamo irondakoko. Inkuru ya kane ni ijyanye n'ubucuruzi ngo bwazambye. Bwiza rero mu nkuru ya Doni Nsabimana iratubwira ko ngo ubucuruzi mu Rwanda no hagati y'ibihugu bigize umuryango w'ubumwe w'ibihugu bya Afurika y'Iburengerazuba, ngo ndetse ngo hagati y'ibyo bihugu n'andi mahanga ngo buragenda burushaho kugenda nabi, ngo buzamba. Mu bijyanye n'ubuhinzi, ngo abahinzi bo hirya no hino cyane cyane abo mu ntara y'Amajyaruguru n'Iburasirazuba ngo bafite ibibazo by'ingutu byo kubura isoko ry'umusaruro wabo, ngo cyane cyane ibirayi mu ntara y'Amajyaruguru n'amata mu ntara y'Iburasirazuba. Bwiza ikinyamakuru Bwiza nyine mu nkuru ya Karegeya Jean Baptiste kiratubwira ko ngo abaturage ngo barimo kubura imbuto y'ibirayi, kuko ngo inzira ndende y'ubutubuzi bw'imbuto y'ibirayi guca intege ababukora, kandi ngo igiciro kikaba kizamuka buri munsi. Hari n'igika cy'ubucamanza nacyo wareba niba hari
iby'ibinyamakuru byabivuzeho Michel. nibyo koko mu gika cy'ubucamanza nabageneye inkuru zigeze kuri enye. Iya mbere ni uko ngo leta irakura indonke mu baturage. Ubucamanza rero ngo bwasabitswe na ruswa, ngo bwahindutse ubucuruzi bwa leta. Ngo leta niyo iteganya amafaranga abavoka bagomba guhabwa, ngo nayo abavoka bagomba guha leta. Leta kandi ngo irimo gukura amafaranga menshi muri amande acibwa abaturage ngo baba bahamijwe n'icyaha, nk'uko tubisoma mu kinyamakuru Umuseke mu nkuru ya Martin niyo nkuru. Ngo nta bucamanza buhamye mu Rwanda. Ibi ni ibivugwa na Murekezi Anastase, umuvunyi mukuru. Ati ibibazo by'abaturage ntibyitabwaho, bicibwa hejuru n'abacamanza n'abayobozi b'ibanze. Ntirutwa Theophile akaba ari umwe mu mfungwa za politiki z'abakomoka mu ishyaka FDU Inkingi. Mu kinyamakuru Ugari, Theophile Ntirutwa avuga ko ngo FPR ifite umugambi yashinje yahaye ubushinjacyaha ngo bituma ubwo butumwa bukaba bavuga ko ngo bagomba kurimbura abatavuga rumwe na FPR mu gihugu cy'u Rwanda cyahindutse nka gereza. Ibi ni byo dusoma mu kinyamakuru Rugari ndetse no muri Bwiza mu nkuru ya Doni Nsabimana. Inkuru ya gatatu ni ijyanye n'akavuyo ngo karangwa mu bucamanza. Aka kavuyo karavugwa na Minisitiri w'Ubutabera Busingye Johnson, aho yavuze mu muhango wo kwizihiza imyaka 20 y'urwego rw'abavoka ko mu Rwanda harangwa akavuyo mu bucamanza. Nyamara Sam Rugege ni perezida w'urukiko rw'ikirenga, igihe yakiraga itsinda ry'abacamanza bo muri Ghana, ntiyagize isoni zo kuvuga ko mu Rwanda ngo gukoresha ikoranabuhanga muri serivisi y'ubucamanza ngo ari ryo banga ngo kuko ryihutisha imanza kandi rigatanga serivisi zinogeye abazihabwa. Ibi ni byo dusoma mu kinyamakuru Igihe mu nkuru ya Evariste Nsengimana. Urumva rero kubona minisitiri avuga ati harimo akavuyo mu bucamanza, Rugege ushinzwe urukiko rukuru ati ahubwe serivisi ni nziza ndetse zirihutishwa. Iri vuguruzanya rikaba ryerekana ko nta ubucamanza nta kigenda mu Rwanda, kandi koko nibyo. Inkuru ndangirizaho mu bijyanye n'ubucamanza ni ukwibasira abatavuga rumwe na leta mu bucamanza. Rugari iti ibyabereye mu rubanza ku bayoboke ba FDU Inkingi biteye kwibaza ku butabera bwo mu Rwanda. Ni ubutabera buteye isoni. Mu gihe ubushinjacyaha bugira buti twarengeje igihe cy'ifunga n'ifungura, umucamanza we ati ubushinjacyaha bwubahirije amategeko. Umushinjacyaha mukuru w'u Rwanda Yohani Bosco Mutaganda we yasabye inzego z'ubushinjacyaha ngo guha umwihariko guhiga no gufata ngo abakekaho jenoside ngo bakihishahisha. Ibi ni inkuru dusoma mu kinyamakuru Igihe. Ariko uyu Mutangana akebegerwa ko we n'abandi bayobozi bo mu Rwanda baregwa ubwicanyi bo bakidegembya, ariko agahitamo kujya guhohotera impunzi aho zahungiye hirya no hino azishinja icyaha cya jenoside. Raporo ya Federation Internationale des Droits de l'Homme mu kiganiro Rone Mugenzi yakoranye n'ikinyamakuru ROSEP iragaragaza ko mu Rwanda nyine iyicwa rubozo no guhohotera abaturage bikomeje nk'uko byerekanwe muri raporo ya Human Rights Watch. Komiseri wa gereza ya Mpanga we witwa Thomas Mpuzamihigo we yavuze ko ngo hari imfungwa ngo zizaraswa ngo nyuma y'itoroka ry'umunyamakuru Ntamuhanga. Abo ngabo yatanze liste y'abo bantu, ndetse harimo umuyoboke
wa FDU inkingi witwa Mutuyimana Anselme. Abo bantu bakaba ndetse iyo lise abo bantu bakaba batotezwa ndetse badasiba gushyirwa mu kasho. Reka ndangirize ku inkuru y'ijyanye n'ubuzima bwa Mugesera, aho ibinyamakuru byo muri Canada ndetse n'ikinyamakuru cyo muri East African byanditse bivuga ko ubuzima bwa Mugesera bwugarijwe kubera ko ngo adafite uburenganzira bwo kujya kwivuza, ndetse ngo nta nubwo abayobozi ba gereza batuma abonana na avoka be. Ngibyo rero muri make abari bateze radiyo inkingi amatwi, ibyo nagerageje gukusanya byavuzwe mu binyamakuru ku Rwanda, hirya no hino ku isi ndetse no mu Rwanda. Urakoze Michel. Primitive Mukarwego nawe ndamubona ku murongo. Primitive nguhaye mikoro. Mwiriweho nk'uko bisanzwe kuri uyu munsi wa mbere ngiye kubagezaho amakuru nabasomeye mu mibereho y'abaturage, akaba arimo ibice bitatu. Harimo igice cy'uburezi, ubuzima n'akarengane. Ndahera rero ku byo nabasomeye bijyanye n'uburezi, nkaba mpera ku nkuru nasomye mu kinyamakuru Umuseke n'ikinyamakuru Kigali Today cyabyanditseho. Icyo binyamakuru byose bikaba bitubwira yuko Minisitiri w'uburezi Dr Musafiri Papiasi ubwo yasuraga ishuri rikuru kaminuza y'i Kigali ryo bita ULK, ari kumwe na Gasana Jerome uyobora iyi kaminuza yigisha imyuga n'ubumenyingiro, yavuze ko ngiri shuri ngo rigomba ngo kugaragaza ko u Rwanda rwateye imbere, ngo reka gukoresha impapuro, ngo kubera yuko ngo abanyeshuri bose bafite za mudasobwa, ngo kandi ngo u Rwanda rufite za mudasobwa nyinshi ngo nizo bikorera. Ariko nagira ngo nibutse abumva radiyo inkingi ko ibi ngibi bya za mudasobwa ari ubuhenda abana baha abanyeshuri biga muri kaminuza. Twabonye ko abo bazihaye ubushize bavugaga yuko ntacyo zibamariye kubera ko zidashobora kujyaho porogaramu bakoresha muri za kaminuza, kubera ko izo mudasobwa zakorewe abana biga mu mashuri abanza. Ntabwo rero baba bakoresha porogaramu zimwe, bikaba ari ubuhenda abana, kandi abanyeshuri bazihawe baba bagomba kuzishyura. Mbese ni nko kubiba no kubabeshya. Biriya rero Minisitiri Papiasi avuga yuko u Rwanda ngo rutagomba gukoresha impapuro. Njyewe mba mu Bubiligi, inaha hari za kaminuza nyinshi, ibihugu byateye imbere ntabwo bavuga ko badakoresha impapuro. Abanyeshuri bakoresha ibyo bita za silabi, n'ibitabo abarimu baba banditse birimo ibyo bagomba kwiga biracyakoreshwa, kandi nabo bafite za mudasobwa. Biriya rero ni ibintu ni nko gusimbuka, bakakubwira ngo simbuka hariya, kandi nta kintu kiri bugutege ugasanga uguye mu mwuka cyangwa ukitura hasi ukameneka. Rero ni ukubeshya abana, urubyiruko rw'Abanyarwanda kuko batagomba gukoresha impapuro. Uzasanga abantu batazi no gusoma, cyangwa n'abarimu babigisha bagomba gutegura ibyo bitabo abanyeshuri bagomba kwigiramo ntibabikore. Ni ibintu byo gukurura ubunebwe no guhenda abana, kubera yuko ibitabo ntabwo ari byo bigaragaza yuko igihugu kitateye imbere. Nibyo nababwiraga yuko n'ahangaha muri za kaminuza bagikoresha ibyo bitabo biba byanditswe n'abarimu, bifasha abanyeshuri gukurikirana neza amasomo bize. Ibi rero ntabwo ari ukuvuga yuko u Rwanda rurusha ibyo bihugu by'i Burayi byateye imbere kera gutera imbere no kugira ibikoresho cyangwa no gukoresha rya koranabuhanga. Amajyambere yo mu Rwanda ni meza, ariko amajyambere yo mu Rwanda kenshi usanga ameze nk'abaringa, ari ibintu baza kubeshya abantu kandi bidafite ireme. Na biriya ntabwo bifite ireme kuza kubwira ngo ntibajye bakoresha za mudasobwa. Kuzikoresha ni byiza, ariko yabaye bari bazifite kandi bakabaha n'izijyanye n'ibyo biga, atari ukubaha ubuhenda abana. Indi nkuru nkomerezaho nayikuye mu kinyamakuru Kigali Today yanditswe na Godefroid Ntagungira, atubwira ko mu mwaka wa 2011 uwitwa Kayitesi Immaculée wari ufite imyaka 48 ngo yasubiye mu ishuri ngo kugira ngo abashe kurangiza icyiciro cya kabiri cya kaminuza. Iyi nkuru rero hari n'ibindi binyamakuru byazivuzeho bivuga yuko ngo mu Rwanda ubu ngubu abantu bitabiriye gusubira mu mashuri. Hari abo usanga biga mu mashuri abanza bafite imyaka 20, bigana n'umwana ufite imyaka 5. Ni byiza kugira ngo abantu bave mu bujiji, bagomba kwiga, cyangwa n'uriya wacikishijemo amashuri ye ashobora kuyakomeza, ni byiza. Ariko
icyo navuga nuko nabonye inkuru bashaka gusa nk'abashyira imbere yuko ngo abantu bari kwiga iki gihe ngo nuko ngo Repubulika ya kabiri ngo yari yarababujije kwiga. Ntabwo mvuga yuko wenda hari ababuze abananiwe kwiga kubera ko kera nta mashuri menshi yari ariho nk'ubu ngubu, nta mashuri yigenga menshi yari ariho, abantu benshi biga mu mashuri ya leta kubera ko nta mashuri yigenga yari ariho nk'ubu ngubu. Birashoboka nkaba mbona ari ikintu cyo gufasha abantu gukomeza kujijuka, ariko ntibakavuge ngo nuko ngo abiga ubu ngubu bakuze ngo nuko ngo Repubulika ya kabiri yari yababujije kwiga. Ntabwo ngiye ibyo ngibyo nabishyikira, sinanabihamya. Bashobora kuba barimo, ariko bose ntabwo ari uko. Hari abananiwe kwiga kubera yuko wenda nta bushobozi bari bafite, cyangwa wenda kubera ko bari baratsinzwe kuko habaga ibizamini byo kugira ngo uzajye kwiga mu mashuri yisumbuye. Wabitsindwaga adafite no gushaka kujya kwiga mu mashuri yigenga ntashobora kubijyamo, kandi amashuri yigenga yari n'amakeya ku buryo abantu benshi n'ababyeyi bafite ubushobozi batashobora kuyabona ngo abana babo bayajyemo. Ntabwo rero ibintu bitagenda neza byose kuri iki gihe bavuga ngo byatewe n'ibyakozwe muri Repubulika ya kabiri. Inkuru nkomerezaho ni yayikuye mu kinyamakuru Umuryango, yanditswe na Sanzimana Ernest. Ati bamwe mu banyeshuri barangiza muri amwe mu masomo ya kaminuza n'amashami makuru bagera ku isoko ry'umurimo ntibagire naho bisanga mu myanya y'akazi ishyirwa ku isoko. Iki rero ni ikibazo gikomeye kijyanye n'igenamigambi. Ahangaha baravuga nk'abanyeshuri barangije ibintu biga ibintu by'ubuganga, bagomba gukora ibintu muri za laboratoire, cyangwa abantu bize ngo ibya microbiology bagera ku isoko bakabura ahantu bagomba gukora. Ibyo rero nibigaragaza ubuswa bw'abari abantu bo mu Rwanda bagena imigambi bagashyira hari amashuri, bagashyira abanyeshuri ngo bige ibintu kandi bazi ko bya bintu nta kibizabamarira, nta n'akazi bazabona. Ni ukubeshya, ni no kwambura urubyiruko. Kaminuza rero zigomba gushyira imbere mu byo zigisha ibijyanye n'ibikenewe ku murimo, ibijyanye n'ibikenewe ku isoko ry'u Rwanda, ibijyanye n'ibyateganyijwe n'igenamigambi y'u Rwanda. Niba rero leta y'u Rwanda ndazi kugena imigambi ngo ivuga iti hano dukeneye abantu bize ibi ngibi kubera yuko nibyo bikenewe kuri iri soko, biriya ni ukubeshya urubyiruko, kuko buriya rubyiruko rwaragiye kwiga rukitanga, bagatanga amafaranga. Niba utatanga amafaranga ariko warize ibintu uvuga uti ndabyize ndabimenye kugira ngo uzajye kubikoresha. Ibi rero ni ibintu bigaragaza ubuswa birimo n'ubugome bukiri muri Rwanda, kuko kubwira umwana ngo naziga ibi ngibi kandi uzi ko nta kintu bizamumarira ni ukumubeshya. Ndakomereza ku nkuru nakuye mu kinyamakuru Makuru Ki, yanditswe na Alex Nsabimana. N'izuba Rirashe ryanditse kuri iyo nkuru ritubwira ko Minisitiri w'Intebe Dr Ngirente Edouard yavugiye imbere y'inteko ishinga amategeko imitwe yombi yateranye yuko leta ngo irimo gushaka igisubizo no ku kibazo cya buruse iba nkeya ihabwa abanyeshuri biga muri za kaminuza. Iki kibazo twakivuzeho mu makuru menshi nk'inshuro nyinshi. Abantu benshi bagiye bavuga yuko 25 baha abanyeshuri biga muri kaminuza ko ari bakeya cyane, ko adashobora kuvanamo ayo gukodesha aho ashobora kuba inzu, ntashobora kuvanamo kugura ibitabo yigiramo, ntashobora kuvanamo n'ayo gukura utundi dukoresho yakenera. Akaba ari byo byagiye bituma ireme ry'uburezi risubira inyuma. Ndaza kubisubiramo, kandi rikaba uriya Minisitiri w'Intebe akavuga yuko ngo bagiye no gukemura ikibazo cy'ubucucike, kuko ntacyo twakivuzeho kenshi cyane. Abana biga 100 mu ishuri rimwe, kandi ari batoya ari benshi, nta kuntu umwarimu ashobora kwigisha abanyeshuri 100. Babandi biga mu mashuri abanza baba bakeneye kwitabwaho ari bakeya, ntabwo bashobora kwiga kandi harimo urusaku rwinshi. Abenshi niko bavugaga, banabyiga bamwe bananiwe kwandika, nta nubwo bamenya kwandika neza kubera ko nta kintu bafite bandikiraho. Inkuru nkomerezaho nayikuye mu kinyamakuru Izuba Rirashe, itubwira yuko ngo hagiye gushyirwaho ngo komisiyo yo kwiga icyo kibazo kijyanye na ziriya buruse. Tukaba twizeye ko iyo komisiyo izagenda neza, kubera ko bashyiraho ririya tegeko bavuga ngo 25,000 bagiye umunyeshuri bari bazi yuko bariya bakoze ariya mategeko bahembwa za miliyoni, ntabwo bajya bishyira mu mwanya w'uriya munyeshuri uhembwa buriya busa. nk'uko nabivugaga, biriya bintu nibyo bikurura uburaya, kuko hari ibiganiro byahise byinshi kuri iyi radiyo y'Inkingi bavugisha abanyeshuri biga muri kaminuza ab'abakobwa bavuga ko bajya mu buraya kubera yuko nta mafaranga baba bafite. Babona umuntu bakinga ibihumbi hariya ngo bajye kuryamana nawe bakabyemera, babona umuntu ubabwira ati nzakwishyurira inzu bakajya kuryamana nawe. Ibyo ni ibintu bitajyanye n'umuco w'umuntu, umuco wo gushyira mu rubyiruko kubaho gutyo.
ni nko gusuzugura, ni ugusuzugura n'umuntu, kumvisha kuvuga ngo tuzi yuko uriya mwana habwa 25 azirwanaho mu bigenze bitazirwanaho akora biriya bintu bimusuzuguza, bimushyira hasi, bimubuza kuba umuntu wiyubashye, kuko umukobwa uryamana n'abantu bose ngo kubera amafaranga, mu Kinyarwanda babyita indaya, warangiza ngo nazajye kwigisha ibi n'ibi, azajye gukora aha n'aha, ni ibintu navuga ko ari nko ni ukumukomeretsa, ni ugukomeretsa urubyiruko cyane muri biriya. Ikindi twabonye ko abahungu benshi bajya gukora akazi k'ubunyonzi, ubwo bajya kwiga bananiwe, bagiye kunyonga kugira ngo babone udufaranga two kujya kongera kiriya kiswe buruse babaha kitagize icyo kimaze, bikaba ari ibintu byo kunaniza urubyiruko, kandi bo bafata za miliyoni, kandi perezida wa repubulika yirirwa apfusha amafaranga hirya no hino mu ngendo zitamaye uburyo, ajya kwitemberera ngo agiye gushaka uko u Rwanda rubaho, kandi ari we niwe wishakira uko abaho, kuko ntabwo amafaranga ajya gushaka hirya no hino menshi nta n'icyo amarira abanyarwanda, kuko ahubwo ayigwizaho, akigwizaho imitungo, akaba afite indege magana angahe, amazu magana angahe, kandi abaturage benshi batagira n'aho baba. Ni ikigaragaza rero imikorere mibi ya buriya butegetsi, ko ubukire ntabwo busaranganywa, kandi wenda ubukire busaranganyijwe neza, bunakoreshejwe neza, ntabwo haba hari akarengane, ahubwo ikintu kigaragaza nuko bariya abayobozi barenganya abaturage, kandi bo bashaka kwigwizaho imitungo, ntibibuke ko hari n'abandi nabo bakennye. Nkomereje ku nkuru yanditswe n'ikinyamakuru Igihe n'uwitwa Tombora Felice, atabiga muri kaminuza ishami ry'ubukerarugendo n'ikoranabuhanga ariryo bita ITB, basabwa gukomeza ibikorwa ngo bizamura igihugu, ngo aho gutegereza ko leta ari izabaha umurimo. Ibi rero ni ibintu bikunze kuba, abanyeshuri barangiza ngo bajye kwihangira imirimo. Hari umuntu wo mu Rwanda mperutse kuganira nawe, uwo muntu aracyari mutoya, afite imyaka 35, yize ibintu by'ubuhinzi, uwo mwita engineer agronome, ntigeze abona akazi kajyanye n'ibyo yize, arangije ajya kwiga biriya bintu ngo byo mu mahoteli, kuko yaravugaga ati wenda nimbyiga nshobora kuzamura akantu k'akaresitora, nkajya nteka, nize guteka, cyangwa se nkajya gukora muri hoteli. Aragenda arabyiga, bwasanzwe ari engineer agronome, ajya kwiga ibyo byo guteka, ariko abirangije kugira ngo ajye gushinga akantu ke ko guteka, yasanze bimusaba amafaranga menshi, nta hantu ashobora kuyaguza muri banki ngo bayamuhe. Kubera iki? Kubera ko nta mutungo afite, ntabwo ashobora kujya kugurisha isambu y'iwabo yose ngo avuga ati ndayitanze, kuko afite abavandimwe, ntabwo ari we wenyine ababyeyi babyaye. Birero akaba ari ibintu bigumya kuba nk'urukuta kubuza urubyiruko gutera imbere, kubera ko babwira ngo nibihangire imirimo, kandi bazi ko nta bushobozi bafite, nta n'ubushobozi bazabaha, kuko uwo muntu twaganira avugaga ati nasanze binsaba amafaranga menshi, kuko ntangije udufaranga dukeya ntacyo byangezaho, kuko bajya gutya bakajya banca n'imisoro ngo nakora ibi ngibi, ugasanga ahubwo binshyize bibaye nk'ibishyira mu mugozi, kuko ngomba kwishyura amafaranga kandi ntashobora kuzabona icyo nyishyura, kandi ngomba nanjye kwiteza imbere. Ubwo ati byaranyobeye, atubona buze icyo nkora. Ibi rero ni ibigaragaza yuko mu Rwanda hari ikibazo cy'ubushomeri, hari ikibazo cy'abantu bize batagira aho bakora kandi bafite ubwenge, kubera yuko akazi kiharirwa na bamwe, kandi akazi kadasaranganywa nk'uko kagomye gusaranganywa. Ugasanga wenda hari n'abadafite ubwenge cyangwa batari barize neza bajya gukora akazi kubera yuko bari mu cyama cya FPR cyangwa bafite ikimenyane, abandi bakagumya kuba bangofero nk'uko kera twabivugaga. Ndakomereza rero muri ibi by'uburezi, ni inkuru ndagizaho nayikuye mu kinyamakuru Igihe yanditswe na Tombora Felice, nayo atubwira ati hari abana 1900 bari baracikishije amashuri yabo, bashoboye kugarukamo ngo babifashijwemo na bagenzi babo. Abo bagenzi babo ni abana babifashijwemo nabo n'ikigo cya SOS Rwanda, ni kiriya kigo cyakira abana b'imfubyi, bajya kuganiriza bariya bana kugira ngo babumvishe yuko gusubira ku ishuri ari byiza, kubera ko gucikiriza amashuri ntacyo bizabamarira, kandi bizatuma barushaho gusubira inyuma. Kera ko ari igikorwa cyiza, ariko bikaba bibabaje ko abana ari bo babikora, kandi abantu bakuru bari bakwiye kubikora cyane cyane. Leta ikabishyiramo ingufu kugira ngo ikangurire abana kwiga, kandi ababyeyi ubushobozi, kuko nibyo nkunze gusubiramo cyane, kubera ko niba abana bacikije amashuri ntabwo ari ubushake bwabo, ni ukubera ubukene bw'ababyeyi, ni ukubera inzara, avuga ati ngiye gusabiriza muri icyo kurya ko nijya kwiga, ni ntasimbo n'icyo kurya, kandi nta n'umwe afite wo kwambara, nta n'isabune afite yo kumesa. Byose rero bitorerwa n'ubuyobozi bube bwa ziriya leta zirenganya abaturage, zibambura n'ibyo batunze. Nabyo ndaza kubigarukaho mu kindi gika cya gatatu nk'uko nabivugaga.
nkaba rero ngeze mu gice cya kabiri, igice kivuga iby'ubuzima. Ndahera ku nkuru nayo nakuye mu kinyamakuru Igihe yanditswe n'uwitwa Sitio Ndori. Ati ibitaro bya Kibogora biherereye mu karere ka Nyamasheke byahawe imashini izajya ifasha abaganga kubona amafoto y'igice cy'igufa ngo bagashobora kubaga umuntu bitabagoye, kandi bagashobora no kumuvura, kuko ubu ngubu ntabwo bajyaga babishobora. Kaba twizeye rero ko kiriya cyuma cyo batazakiba, kuko twabonye ko mu bitaro bya Kabutare bakibye, n'ahari mu karere ka Rusizi nacyo bigeze kukiba. Kaba twizeye ko batazakiba, kuko iyo bakibye abaturage nibo bahabwira, kuko bagomba kujya kwivuza ahandi kure, wenda bamwe ntibanagereyo kubera ko nta bushobozi bafite. Ndakomeza ku nkuru nayo nakuye mu kinyamakuru Igihe yanditswe na Yves Sengimana. Ati inzobere z'abaganga b'indwara z'abana n'abagore zo mu bitaro bya leta n'ibyigenga zatangiye gusanga abarwayi zikabavuriza mu bitaro by'uturere, ngo mu rwego rwo korohereza abo bantu bari barwaye. Ibi ngibi ni byiza, ariko njye nibajije niba iyo bagiye kuvurira abo bantu mu bitaro byo ku turere imashini zibasuzuma ntabwo zaba bafite. Ni byiza kwegera abaturage bakabavura, ariko numva nk'ibikoresho byinshi abantu babona mu bitaro byigenga cyangwa mu bitaro bya leta bikomeye batabibona muri ya bitaro by'uturere. Bikaba ari ibintu rero byari bikwiye kwitabwaho bigasubirwamo, mbese no mu turere hakaba abaganga. Kandi bavuga yuko buri mwaka baharangije abaganga ibihumbi n'ibihumbi. Bajya hehe? Kubera yuko twabonye ko abenshi banga kujya gukora muri biriya bitaro by'uturere, cyangwa bakanga kujya gukora mu bitaro bya leta kuko bazi ko batazahembwa, bakajya kwishakira akazi ahandi, cyangwa ugasanga barakora n'akazi batigiye. Rero ni ibigaragaza yuko mu Rwanda hari ikibazo cyo kudakoresha umutungo wa leta neza, cyo kudasaranganya imishahara, ngo umuntu wese agerweho n'umushahara ujyanye n'ibyo akora, ujyanye n'ibyo yize. Ugasanga bariya abadepite barimo bahembwa za miliyoni, abandi bagahembwa za miliyoni, abandi bagahembwa indica ntikize, nk'umwarimu agahembwa uduhumbi makumyabiri 30 tutagize icyo tumumariye. Ndakomeza ku nkuru nayo nakuye mu kinyamakuru Igihe yanditswe na Tamimu Hakizimana. Ati umujyi wa Kigali watangiye ubukangurambaga bugamije kurwanya imirire mibi, nyuma yo gusanga ngo abana bagera kuri 23% ngo bari munsi y'imyaka 5 batuye mu bice bitandukanye bafite ikibazo cyo kugwingira. Ariko ibyo byo kugwingira ntabwo ari ukurya nabi, ikibazo cyo kugwingira ni inzara. Ya nzara nzaramba mu gihugu cyose, ni bwa bukene navugaga bwisha abaturage batabona icyo bagaburira abana. Ni ubutegetsi buriho kandi bubitera, bubabuza guhinga ibyo bashobora kurya, bubabuza gusarura ibyo bahinze, ngo bagomba kubinyuza muri za koperative. Ndaza kubigaruraho. Akagomba kujya gutanga amafaranga kandi ntayafite yo kubigura, abantu bakabura icyo kurya, inzara ikabica, cyangwa bakabuza no guhinga ibyo bagomba kurya, ngo bahinga indabo, bahinga amahweja, bahinga ibiki, kandi ntacyo bizabamarira. Inkuru nkomerezaho niyo nayo nakuye mu kinyamakuru yanditswe na Emma Marie Umurerwa. Ati abayisenganisha imwe Pierre w'amezi 3 yavukanye uburwayi bw'umutima, none Minisiteri y'Ubuzima yemereye umuryango we ngo kuzabishyurira ikiguzi cy'ubuvuzi bakajya kuvuriza uwo mwana mu Buhinde. Ariko ikibazo gihari ni iki? Ni uko bari abantu badafite amafaranga yo kuriha urwo rugendo. Rero akaba ari nko kukubwira ngo hariya nguhaye umuti, ariko uyu muti ntufite ikintu cyo kuwurisha, ngo uhaye ibyo ntushobora kubirya kubera ko nta wenda umugaye, cyangwa se nta kintu ushobora kubitekesha. Uriya muntu baravuga ngo biteye agahinda n'isoni kubona bavuga bati tuguhaye, barabona ko umwana arwaye uriya mutima, nibatamuvuza vuba ashobora gupfa, ariko ntibavuga bati reka tuguhe n'amafaranga y'urugendo. Kandi nk'uko nabivugaga, Perezida Kagame n'umudamu we birirwa bagenda hirya no hino mu ngendo zitamaye agaciro, ariko ntabwo bajya bita ku bibazo bijyanye no gufasha abanyarwanda ngo babiteho. Nkomereje ku nkuru nakuye mu kinyamakuru Makuru Ki yanditswe na Alex Musabirema. Ati abanyakigali bakanguriwe kurya amababi y'ibijumba ngo mu rwego rwo kurwanya indyo mbi. Ibibabi by'ibijumba n'ubundi hari abantu babiryaga kera, no mu bindi bihugu barabirya, ariko icyo nzi nuko nabonye iyo basoromye biriya bijumba, ntabwo ibijumba byera neza, biragenda bikaba imifene, ntabwo biba biryoshye. Bikaba rero bisaba abantu guhinga iriya migozi ahantu batazajya gusoroma ibijumba, kuko ntuzategereze kurya iyo migozi ngo utateze no kurya ibijumba. Ni nk'imigozi nka zonye kera iyo zonaga yarashibukaga, ariko ibijumba
bigafena iyo byabaga bikuze cyangwa bikaba bibi, kuko ni byiza imigozi y'ibijumba barayirya no muri za Kameruni no mu bindi bihugu bararya, nta kinegu kirimo, ahubwo ni byiza ko batangiye kujya barya ibintu byose. Ariko ibi ngibi ntabwo aribyo bizabuza abantu ubukene, kubera yuko navuze ubukene buterwa n'ubutegetsi bubi babuza guhinga n'ibindi bintu baryaga. Ntabwo bazarya imigozi y'ibijumba nta ntuza nta bishyimbo uriye cyangwa nta kindi uriye ngo bikubuze kurwara bwaki cyangwa bikubuze kutagwingira. Nkomereje ku nkuru nakuye mu kinyamakuru Kigali Today yanditswe na Jean Claude Munyantore, ati umwana witwa Nsengimana Jean Pierre w'imyaka 2 yatwitswe n'itara ry'aho babyarira. Arasaba rero kurenganurwa kugira ngo avurwe, kuko ibyo agiye kwivuza yasanze ngo bashobora guca ababyeyi be miliyoni 6 z'amafaranga y'u Rwanda. Ibitaro rero byakoze ikosa, niyo byagombye kumuvuza. Mu makuru bishe twari twavuze yuko abadepite bibaza impamvu Minisitiri w'ubuvuzi Dr Diane Gashumba atemera yuko rya tegeko rishyirwa mu bikorwa ryashyizweho mu mwaka wa 2013 rivuga yuko niba abaganga ibitaro cyangwa abaganga bakoze amakosa, uwo bakoreye amakosa agomba kurenganurwa. Abantu rero bakaba bibaza niba uriya Dr Gashumba Diane atabikora ku bushake, kugira ngo kuko azi ko hari abantu benshi bakora amakosa agumya abakingira ikibaba, kandi nk'uriya mwana iyo urebye nk'uko inkuba afite akenewe kuvurwa kugira ngo yo gumya kubikurana, kandi birababaje kubona ibitaro bikora amakosa nk'ariya ntibubyemere ngo birenganure uriya mwana. Nkomereje ku nkuru nakuye mu kinyamakuru Umuseke itubwira yuko ibarura riri gukorwa mu murenge wa Muganza mu karere ka Gisagara rigaragaza ko hari abana bagera ku 100 batewe inda zitateganyijwe, kandi ngo bashobora no kwiyongera kubera ko bagikora ibarura. Ibi rero ni mu rwego byo kubwira ngo abana benshi bo mu Rwanda baterwa inda ni ikibazo cyari gikwiye kwitarwaho n'ubuyobozi bakagishakira umuti, kubera ko buri munsi usanga muri buri karere batubwira bati hari abana banaba batewe inda mu buryo butateganyijwe kandi bakiri batoya. Babana kurera umwana uri umwana ntibyoroshye, deja no kurera umwana gutwara uri umwana ntabwo ari ibintu bishimishije, ni ibintu biteye agahinda bibabaje. Abanyarwanda bose bari bakwiye kubihagurukira bakarwanya bariya abantu babikora. Ndavuga abatera bariya baninda, kuko abenshi badafatana responsabilité zabo ngo bafashe bariya bana. Ikindi bari bakwiye gukorwa no gukangurira bariya bana bakamenya ukuntu bakwitwara, bakamenya gukoresha agakingirizo, bakamenya yuko udashobora kwirukira ibintu by'imibonano utabyiteguye, kugomba kubanza kubitekereza ukamenya ikizavamo, niba uri ufite ubushobozi bwo kuzarera uwo mwana, kuko ni ibintu bigomba abantu baguye kubikangurira urubyiruko rukabyitaho, kubera ko niba ugiye kurera umwana, kubyara umwana, ugomba kumubyara uwo mwana ntazagire ibibazo, kuko niba wateganyije kumubyara ntabwo umwana agomba kuzagira ibibazo, agomba kuzabaho neza. Rero nta kubyara umwana uzagira ibibazo, kandi kubera amakosa y'umuntu, kubera uburangare bwa bamwe. Inkuru nkomerezaho rero nuko muri ako karere ka Gisagara, kubera ibyo bintu bibaho, bavuze yuko bagiye kujya bakangurira gushyiraho porogaramu yo gukangurira urubyiruko biriya bintu by'imibonano n'ukuntu bazajya bakora kugira ngo biriya bintu byo gutwara inda bibe byahagarara. Naho uwitwa Hervé ugira umukunda nawe wo mu kinyamakuru Igihe, atabari n'abategarugori bashyiriweho uburyo bwitwa Kasha ngo buzabafasha kugura ibikoresho byo kubagoboka mu buzima bujyanye n'imyororokere, kandi bagakoresha ikoranabuhanga n'ukuntu bashobora kwirinda no kwirinda indwara zijyanye na biriya bijyanye n'imibonano. Rero nkabona ni ikintu cyiza, ariko ikineye impungenge ni uko nkeka yuko abantu bose batazashobora gukoresha iriya porogaramu, kuko abantu bose ni ibintu bikoresha kuri za telefoni zigendanwa, kandi za telefoni zifite ubushobozi bwo izo bita za smartphone. Nkaba nibaza niba abantu bose mu giturage cyangwa bafite ubushobozi bwo kuzigura no kumenya kuzikoresha, bafite amashanyarazi yo kuzisharijaho, kuko nabyo ni ibintu bigomba gushakirwa umuti. Ntavuga ngo tubushireho ya porogaramu kandi bazi yuko abenshi batazashobora kuyikoresha kubera ibyo bintu maze kuvuga, amashanyarazi, ubukene n'ibindi. Nkomereje ku nkuru nakuye mu kinyamakuru Bwiza, eti Guverineri Gatabazi w'intara y'Amajyaruguru yahaye umukoro abayobozi b'ibitaro n'ibigo nderabuzima mu gufasha abaturage kumva ngo ikibazo cy'imyitwarire iboneye mu byo kororoka no kugira isuku. Nk'uko nabivuga rero, ikibazo cyo kororoka mu Rwanda
ntabwo ari mu Rwanda honyine, ni muri Afurika. Abayobozi bo muri Afurika bagomba kucyitaho, kubera ko abantu bariyongera ariko wenda ibyo barya ntibyiyongera, n'ubushobozi bw'igihugu kugira ngo batunge ntibabwiyongereye. Ni ikibazo rero bakwiye kwitaho, ariko ntibaze ngo bashyireho za porogaramu batabanje kuzisobanurira abantu, cyangwa batabanje kumvisha abantu yuko bafite uburenganzira bwo guhitamo ibyo bashoboye gukora. Niba bavuga uti ngewe mfite ubushobozi, mfite akazi, kandi akazi kanjye ntabwo nshobora kuzakavaho, nshobora kurerera abana banjye biga amashuri nabo biteza imbere, nshobora kubyara abana nshoboye kurera. Ariko niba uvuga uti nta bushobozi mfite, bagufashe kubyara wenda umwe cyangwa babiri, ariko kugira ngo abana batazagira ubuzima bubi, kuko kubyara abana 10 bakagira ubuzima bubi nabwo ntabwo bigomba gushyigikirwa. Umuntu ugomba kuvuga uti nzabyara 5, ariko nzi ko abo bana nzabitaho nkazabafasha kugira ubuzima bwiza. Nta kuvuga ngo nzababyara bagende biyiteho nkaho hari abana b'inzoka, kuko inzoka n'ibyara abana igashyira hariya. Umuntu rero bari bakwiye gusobanurira abanyarwanda, bakabafasha kumva bakagira imyumvire yo kumva yuko kubyara ni byiza, ariko niba ubyaye umwana ugomba no kumwitaho, ntumubyare ngo umubyarire kuzaruha. Nta mwana ugomba kuvukira ku ruhu. Ibyo nabasomeye mu bijyanye n'ubuvuzi bikaba ari ibyo ngibyo. Nkaba ngeze ku gice cya 3 kitubwira ibijyanye n'akarengane. Ndahera ku nkuru nakuye mu kinyamakuru y'Inyenyeri n'ikinyamakuru cya Today cyabyanditseho, yanditswe na Placide Kayitare. Ati mu bana 48 bari bifuje guhabwa amafaranga yasizwe n'ababyeyi babo bazize jenoside yakorewe abatutsi, 5 gusa nibo bamaze kubonerwa izo konti. Birakaba ari ibintu biteye agahinda, kubera ko aba bana bari bafite izo konti zazindi muri banke, bafite umwirondoro wabo. Kukizibura, kuki ayo mafaranga abura ajya hehe? Bikaba ari ibintu leta yari kwiye guhagurukira, kuko biriya ni ibintu bigaragaza akarengane navuga n'ubushobozi buke no kutita ku kazi, kuko hashize imyaka 23 ayo madosiye ariho akageza ubu ngubu atararangira. Ikindi izindi nkuru zivuga kuri biriya ku cya kibazo, ziravuga ati ayo mafaranga ajya hehe, umutungo w'ababyeyi wagiye hehe? Kuko hari hamwe bagenda bazimya ibimenyetso, ugasanga wenda abana bavuga bati twabonye impapuro izi n'izi, ariko bagera hagati bakababwira ngo hari iki kibura, bakagumya kubasubiza inyuma. Ndakomereza ku nkuru nakuye mu kinyamakuru Rugari, nayo yagarutse ku karengane kagirirwa abahinzi b'ibirayi mu karere ka Nyabihu. No mu cyumweru gishize twari twabivuzeho, kuko abahinzi baravuga bati ntabwo ariko tugena ibiciro ku isoko, twebwe abantu babituguraho, kuko abaturage ntibemerewe kugurisha ibyo bahinze, bagomba kubijyana muri za koperative. Bakavuga bati tubijyana muri koperative, niyo muri koperative bagashyiraho ibiciro biri kure y'ibyo y'amafaranga babaduhaye twebwe twabihinze, kandi tugomba natwe kongera tukajya kubigura kugira ngo tubone kubirya. Muramva rero ubwo bujura buhari, abo karengana gahari. Ntabwo umuntu uza mu kinyamakuru ubu ntabwo bavuze neza ikiro cy'ibirayi uko kigura, kuko bagurisha ibintu by'imifuka, ariko niba ugiye kugura ikiro cy'ibirayi 200, bakigukuze kuri 200, bazagenda bakigurishe mayero 600, amafaranga 600, wowe nujya kukigura wenda utanga 1200, ugasanga rero ari ibintu byo kwambura no kwiba abaturage. Rero bakaba bavuga bati nibatureke natwe tugende ibiciro kugira ngo bagumye kutudindiza, kandi ibyo birari twe twabihinze. Kagira ngo nibutsa bumva radiyo Inkingi ko nta muturage ufite uburenganzira bwo kujya gucukura ikirayi mu murima we, kandi rero wagihinze nta burenganzira afite bwo kukirya atabanje kukigura muri ya koperative. Ari biriya bintu bisojesha abaturage, ari ibintu bikenesha abaturage benshi bo mu Rwanda. Inkuru nkomerezaho nayo nayikuye mu kinyamakuru Rugari, yanditswe na itubwira yuko uwitwa Nyirakigarama Judith wo mu kagari ka Nsinda n'umurenge wa Muhazi mu karere ka Rwamagana, amaze imyaka 2 aba mu rusengero rwa ADEPR hariya i Rwamagana. Uriya mutegarugori rero yasenyewe n'umuyaga mu mwaka 2015. Ubundi inzu yari afite abura abantu bamufasha, ariko inzu yari afite avuga yuko ngo yagurishijwe n'umuhungu we atabizi, baraza bayimuvanamo,
kandi ubuyobozi bw'akarere buzi uwo muhungu, buzi amazina ye, buzi ahari, akavuga ati kuki batamukurikirana kugira ngo akurikiranwe nanjye mbone ukuntu mbaho kumara imyaka 2. aravuga ati ahantu haba hakonje, nta kindi giti ngira cyo kwiyorosa, kandi kuba mu rusengero imyaka 2 gashira ni ibintu bitumvikana, ni ibintu biteye agahinda. Akavuga ati ko habaho ibigiciro by'ubudehe, kuki batamufasha kandi bazi yuko kiriya kibazo kiriho n'ubuyobozi kandi bukabwemera yuko bubizi. Nk'uwitwa Nyirabagenzi Serafina agemeza ati ariko ntashobora gufasha uriya muturage, ukibaza impamvu abizi ari umuyobozi ntagire icyo akora. Ikinyamakuru Bwiza rero andi nkuru nayo mu kinyamakuru Bwiza itubwira yuko ngo Rwamagana hari abaturage bo mu mirenge ya Munyiginya, Mwurire na Rubona, nabo bavuga yuko bamaze imyaka 7 basiragira mu nzego z'ibanze basaba guhabwa ingurane ku myaka yabo yangijwe, bari gushyiramo imiyoboro y'amazi n'ahantu bagomba gushyira ibiti bashingaho by'amashanyarazi. Bakaba bavuga yuko ibyo byakozwe mu miyoboro yagombaga kuva guhuza umurenge wa Munyiginya nagira ubona. Abo baturage bakavuga bati tumaze imyaka 7 dusiragira ku kibazo, ariko ikigo cya REG gishinzwe biriya bintu by'amazi n'umuriro cyavuniye igiti mu matwi, ntabwo kibumva. Birara akaba ari bigaragaza akarengane gakomeza kugirirwa abaturage bo mu Rwanda. Indi nkuru nayo kuye mu kinyamakuru Rugari itubwira ko hari imyumvire ngo yogeye mu Rwanda, ngo kuvuga yuko ngo Kagame ngo ntahuriye n'ibibazo biri mu Rwanda, ngo cyangwa ngo hari abemera ko ibyo bibazo bihari ariko bagashakisha impamvu zituma bagaragaza yuko ngo Kagame nta ruhara bifitemo. Abandi bati Kagame siwe mubi, ngo ababi ni abayobozi. Abanyarwanda rero ngo ni abantu badashobotse, ngo bityo ngo udakoresheje igitugu ngo ntibabashobora, ngo niyo mpamvu ngo Kagame ngo akoresha ngo igitugu. Ariko ibi ngibi ni ukubeshya, ntabwo abanyarwanda ari babi, ubutegetsi nibwo bubi. Nk'ibyo nk'aya bintu maze kuvuga, akarengane, kurindagiza abantu bakabura imyaka 7 babishyuza amafaranga, kubabuza guhinga ibyo barya. Ninde se washyizeho ibyo? Ninde wavuze ngo bijyeho? Si perezida, si uyobora igihugu se? Niba avuze ati iriya porogaramu ntikora neza, hari abantu, hari minisiteri yego bikora, hari ikigo kibikora, ariko amakosa no mu rugo ntabwo umwana yakora ikosa hariya ngo uvuge ngo nuriya mwana bagenda bavuga turiya mwana no kwa kanaka, bavuga ababyeyi. Ntabwo mvuze ko Kagame ari umubyeyi, ariko nagira ngo mvuge yuko niwe ukuriye ubutegetsi bwo mu Rwanda. Ibitagenda neza bihakorerwa niyo bigomba kubazwa. Biriya rero bajya kumukingira ikibaba bavuga ngo abayobozi nibo babashyizeho. Niba umuyobozi amushyizeho akabona akoze ibintu bibi, akabona ari gukora ibintu by'akarengane, amuvaneho. Kuko hari abandi, ntabwo umuyobozi ari we kamara, hari abandi bashobora ku kazi yakora. Biriya rero ni ukwibeshya, ni ugushaka gushimangira ibintu by'akarengane no gushaka kujijisha kugira ngo abaturage bumve yuko ubutegetsi bwa Kagame ngo Kagame ari mwiza, ngo abayobozi ni babi. kandi abayobozi nibo bahitamo, nibo bashyiramo, ni abakorana nawe bagomba kumurikira, bagatanga raporo y'ibyo yakoze, cyangwa nawe agomba kumenya ibyo abo bayobozi bakora. Ndakomereza ku nkuru nakuye mu kinyamakuru Rugari itubwira yuko abaturage ba Musanze ngo bakomeye bikomye abayobozi ngo baza kubabwira ubutumwa budafite akamaro, kandi bagakoresha amagambo batumva. Bati ibyo baza kutubwira ibintu bakatubwira mu ndimi tutumva. Umuntu ukumva aravuga hariya, akavuga mu Kinyarwanda, akavuga mu Cyongereza, akavuga indimi nk'eshatu, akavuga mu Giswahili, ukibaza ikintu akubwiye kikakwibera. Abaturage bati niba umuntu aje kutubwira ibintu, baje kuduha amabwiriza, nibatubwire mu Kinyarwanda, turi Abanyarwanda, kandi bavuga mu Kinyarwanda kuva mu ntangiriro kugera mu ndunduro y'ibyo batubwira. Ibi rero ni bigaragaza yuko n'Abanyarwanda bamaze kurambirwa biriya bintu. Umuntu avuga interuro agashyiramo Igiswahili, agashyiramo Ikinyarwanda, agashyiramo Icyongereza. Ibyo bintu Abanyarwanda ahubwo bari abantu ndabashimiye, babonye yuko bitagenda. Niyo baje kuvuga, uri umuyobozi agomba kuvuga ururimi abaturage bumva. Abaturage bumva Ikinyarwanda, kandi Perezida Kagame ajya abikora, akajya hariya akavuga disikuru mu Cyongereza, kandi ari kubwira abaturage bose bize Icyongereza. Ni ibintu byari bikwiye gusubirwaho. Ururimi rukoreshwa mu giturage niba ari Ikinyarwanda bakarukoresha, ntibajye kuvangavanga indimi bazicurikiranye. Nkomereje ku nkuru nakuye mu kinyamakuru Igihe yanditswe na Cyprien yo mu Ngeri, ati hari abantu babarizwa mu turere 13 bahoze bakora mu byahoze ari amakomine, kuko kera hariho amakomine, noneho bakaza kuyashyira hamwe n'izindi ngo bakagera ku makomine 335, 355, ariko
abo bantu abo bakozi bakoragamo ntibigeze bahembwa, kuko ayo makomine yaje kuvaho umwaka wa 2006 baza kuyavanga bayagize 46, noneho barangije bayikoramo uturere 30, ku buryo hari abaturage bavuga bati amafaranga bishyuza arenze miliyoni 63 n'ibihumbi 436 na 622. Abaturage bararenganye kandi hashize imyaka myinshi batarahembwa ariya, kandi bari abakozi ba leta kuko bakoreraga komine. Bakavuga bati kuki bamwe bahise babavana ku kazi, bagombaga kubahemba ayo mafaranga bakoreye, cyangwa bamwe bakabahindurira akazi, kuko biriya bintu niba bavuze bati tugiye kuvugurura ubuyobozi, bagomba kubanza guteganya aho bari abakozi bazajya. Niba wenda hari abakozi bakabashyira mu kiruhuko, ariko abandi bakabashakira akazi, kuko gufata abantu ngo turavugure mwebwe mugende dushyize nk'abandi bashya ni ibintu bigaragaza akarengane. Nabyo nk'uko nabivugaga, ni akarengane, ni uguhemukira abantu, ni ubuhemu. Buriya buyobozi bwo mu Rwanda rero buhemukira abaturage, genda bisubiramo. Kandi ubwo umuhemu wa mbere ni Perezida Kagame, kuko nibo bashyizeho hariya abayobozi baza guhemukira abaturage. Nkomereje ku nkuru nakuye mu kinyamakuru Igihe n'ikinyamakuru Rugari, ikaba yanditswe na Prudence Kwizera wo mu Gihe. Ati igihe Kagame yirirwa muri rutemikirere mu ngendo hanze mu karere ka Gisagara, hari abatishoboye bakoze muri VIP bamaze amezi 5 badahembwa. Nk'uko nabivugaga, nabari abaturage bakoreye amakomine, nabo bari abakozi, nabo ntibigeze bahembwa amafaranga yabo. Abangaba rero muri VIP yo mu karere ka Gisagara bageze ku 179, bakaba bavuga yuko bamaze amezi angahe badahembwa, nabo bagiye mu bukene, inzara igiye kubica. Tubona ko iyo bagiye gukora bamwe bajya gufata imyenda, ya myenda ntibabona icyo bayishyura, ntibabona amafaranga yo kwishyura za mituweli, ntibabona amafaranga yo kwishyura abana babo bagiye kwiga. Ukabibaza rero niba kari akazi aricyo kabamariye. Ni nk'uburetwa bumwe bwa kera, kuko akazi k'uburetwa niko bajya gukora ntibahembwe. Bashobora rero kuba baragaruye buriya buretwa bwa kera abantu ntibabimenye, ahubwo nibabivuge, bavuga bati muzajya mukora uburetwa, ariko ntibakabeshya abantu ngo muje gukorera amafaranga, kandi bose ngo ari abakene, ngo bagiye gukora amafaranga ngo babafashe, ahubwo bikarushaho kubakenesha, kuko nta kindi kintu bashobora kwikorera, n'ahandi bagiye gukora amafaranga ntibazayabone. Komereje ku nkuru nakuye mu kinyamakuru Inyenyeri yanditswe na Placide Kayitare. Ati umuturage witwa Uwimana Samuel wo mu mudugudu wa Rusayo, akagari ka Nyange, umurenge wa Bugarama, mu karere ka Rusizi, avuga ko umuyobozi w'uyu mudugudu ngo aherutse kumukubita amusanze ku irondo. Ubwo ngo yamuhoye iki? Abantu bagenda ku irondo barikora nijoro. Icyo nibajije ni ukuntu mu gihugu kirimo umutekano abantu bagikora irondo kandi nta ntambara irimo. Bikaba ari ibintu mpora nibazaho impamvu iryo rondo ririho, kandi bavuga ngo igihugu cy'u Rwanda kirimo umutekano. Ngarutse ku nkuru ku kibazo cy'uyu mugabo w'Imana wakubiswe, yakubiswe n'uwo mukuru w'umudugudu, ngo yamuhoye yuko ngo imifuka ye ngo intoki ze ziri mu mifuka. Undi akavuga ati tuba tugenda nijoro, iyi ntoki zanjye zigiye hanze, imibura irandya, mba nanga kurwara malaria, niyo mpamvu nakize intoki zanjye umufuka. Ubwo rero yaje yasinze, ahita anamukubita, atarabanje no kumwumva, ariko si no kubanza kumwumva. Kuki umuntu yagenda mu nzira ashyira amaboko washatse, wayashyira ku mutwe, wayashyira mu mugongo? Kuvuga rero ngo ntushobora gutwara amaboko yawe mu mufuka, ni ibintu by'igitugu bigaragaza akarengane, n'igitugu kiva ku butegetsi bwo hejuru kikagera ku buyobozi bw'ibanze. Mwumve do Perezida Kagame akoresha igitugu, n'abari abayobozi b'ibanze n'abakoresha igitugu kujya gukubita umuntu ntacyo yakoze, ngo nuko ngo ashyize amaboko mu mifuka. Bazajya bategeka nuko umuntu rero yambara. Murabizi ko bategeka n'abantu kwambara inkweto, twabonye ko hari n'aho zitwara mu ntoki kugira ngo zitazasaza, bagera mu mujyi bakabona kuzishyiraho. Ni ibintu biteye agahinda rero, akarengane kari mu Rwanda, n'igitugu kiva hasi kikagera hejuru. Nkomereje ku nkuru nakuye mu kinyamakuru Bwiza tubwira yuko i Muhanga ngo abakora isuku ku mihanda ngo bataka inzara. Abana mu mirenge ya Buringa, Remera, Kabacuzi, cya kabiri, Rutobwe, Nyabikenke, Ndusu, nabo bamaze amezi 6 badahembwa. Bariya nari maze kuvuga bari bamaze amezi 5, aba ni 6. Ubu turaza kubona wenda ko hari n'abamaze umwaka. Akarengane n'ubujura, kandi n'abantu bavuga ngo barakorera leta. Ya leta bavuga, bwa buyobozi bavuga ngo butarenganya abaturage, se bari barengeraga leta ya Kagame bari hehe? None se bari abantu no kuvuga ko biriya bintu atabyumva, ibintu byavuzwe n'ibinyamakuru. Amezi 6 agasha no kuvuga se ko ari abantu batigeze bajya kubaza ikibazo cyabo. Barakibaza ariko bakaburu basubiza, kubera ko ubuyobozi bwose busa nk'ubwamunzwe no gukoresha igitugu, no kubeshya, no kwambura, no kurenganya abaturage.
nkomereje ku nkuru yanakuye mu kinyamakuru Umuseke, yanditswe na Eric Hatangimana atubwira yuko ngo amateka y'igihugu ngo atavugwa kimwe ngo yatuma ingengabitekerezo ngo yiyongera. Nyuma y'imyaka 23 ngo ibyaha by'ingengabitekerezo byariyongereye, umuntu yibaza impamvu ibyo byaha byiyongera kandi byagombye kugabanuka. Ese ni ubuyobozi bubi buterwa n'iki? Iyo usomye iyo nkuru usanga bavuga ko impamvu ingengabitekerezo yiyongera ni ubuyobozi bubi bushingiye ku myumvire igendera ku irondakoko, igendera ku macakubiri. N'ikindi kintu kigaragaza ko mbese gisobanura impamvu biriya bintu ngo biriya byaha ngo byiyongera, ni uko bavuga yuko mu Rwanda ngo habaye ubwiyunge, kandi bwayo ubwiyunge nta butabera busesuye buhari. Igihe nta butabera budasesuye rero ntabwo bashobora kuvuga ubwiyunge, n'akarengane gatuma abantu bamwe bagumya gukandamiza abandi, kandi bigatuma n'abantu bamwe batibona mu banyarwanda kubera ubukene, kubera yuko nta jambo bafite, cyangwa kubera ko batari mu cyama cya FPR, cyangwa kubera ko badafite imiryango iyi n'iyi ikora ibi n'ibi, cyangwa badafite imiryango yabo mu gisirikare. Biriya bintu rero uwanditse iriya nkuru nibyo avuga ko ari byo bituma biriya byaha birushaho kwiyongera, kandi ko igihe cyose nta butabera busesuye buzaba buhari, nta bwiyunge buhereye ku butabera busesuye buzaba buhari, igihe cyose ari abanyarwanda bazaba bafatwa nk'abatari abanyarwanda, biriya bintu ntibizaburaho. Nkomereje ndangirije ku nkuru nakuye mu kinyamakuru Rugari ari nayo ndangirizaho, itubwira ko Kiliziya Gatolika ngo isanga uwareze Musenyeri Ntihinyurwa Tadeyo ari umubeshyi n'umucuzi w'ibirego, umucuzi w'ibinyoma, ngo ari umutekamutwe, kuko yemeza ngo uwo mugabo yemeza yuko ngo umuntu wabonekeye abana b'ikibeho ngo atari Bikira Mariya, niba ngo ari Nyirabiro sinzi uwavuga, ariko muri iriya nkuru bavuga bati ariya mabonekerwa yakurikiranywe n'abantu b'abaganga, yakurikiranywe n'abantu bize bavura ibintu bibazo byo mu mutwe, yakurikiranywe n'abantu b'inzobere mu by'amategeko ya Kiliziya, yakurikiranywe n'abantu bazi amateka ya Kiliziya, bazi uko ibonekerwa rigenda, kuko abana babonekewe ntabwo bose babemereye. Hari abavuga ngo barabonekewe, ariko barasuzumaga ibintu byinshi bagasanga bamwe batujuje ibyo bintu, ko ariyo mpamvu bamwe batagiye bemerwa muri uriya rutonde rw'abantu babonekeye. Ibi rero akaba ari ibigaragaza yuko ari abantu bafite umugambi wo gupfobya ririya bonekerwa, kubera yuko wenda bafite umugambi wo gupfobya Kiliziya Gatolika ngo bayisubize inyuma, wo kwerekana ko Kiliziya Gatolika wenda ibyo ikoresha ngo ari ibintu bitanyuze mu mucyo cyangwa bibeshya, kandi aribo bafite umugambi ahubwo wo kuza gupfobya Kiliziya Gatolika, kubera yuko bashyira imbere ya madini y'urwaduka aza kubeshya abantu, ya madini ashingiye ku bintu ngo by'imibonekerwa, cyangwa ngo birirwa basenga bavuza induru bakaza kwambura abantu. Mwabonye ko hari abasambanya abantu bari ngo kubasengera, hari abajya guta bakajya kubamburira imitungo yabo ngo nibazane amafaranga ngo babasengeye. Ahubwo bari abantu ntibakwiye gukurikiranwa, kubera yuko kuza gupfobya Kiliziya Gatolika kandi harimo abahanga, ntabwo ari Musenyeri Tadeyo wemeje ko biriya bintu byabayeho. Ni ibintu byamaze imyaka byigwa n'abantu benshi, abaganga, abantu bize ibintu bya psychanalyse, abantu bize ibintu bya psychology, mu Kinyarwanda sinzi ukuntu babivuga, cyangwa abantu bareba umuntu aba afite indwara zo mu mutwe kugira ngo barebe niba abo bana nta burwayi bari bafite, cyangwa atari ibintu bya bintu upfa gukurikira ibintu, cyangwa ukareba niba ibintu bavuga bifite ishingiro mu nyigisho za Kiliziya Gatolika no mu ireme ry'inyigisho za Kiliziya Gatolika bigomba gutanga. Nkaba rero ibyo nari nabateguriye mu mibereho y'abaturage. Abari bateze rero radiyo Inkingi mwese ndabashimiye, nshimiye Niyibizi Michel, nshimiye na Primitive Mukarwego kuba babonetse kugira ngo bongere kutugezaho aya makuru. Ngaho rero naho kwa mbere utaha ni Musabyimana Gaspard wari handi Buruseli mu Bubiligi muri studio za radiyo Inkingi.